batinyaga ko bajya muri Afrika bakaruzinga intambara muri Afrika abakomunisti bakifa baho bakabatsindirayo webuke ko nubu nyerere yafatwaga we abantu ni socialisti bari abakawunda bavuga ngo ni socialisti urabona nabo kubera komunisti mu kiriya gihe cyari byari kimwe no kwitwa umuterorista bari abasaza nyerere kawunda bari abose abasaza bagiye betandukanya bavuga ati ntabwo turi abasosiyalisti ariko turi abasosiyalisti ntabwo turi abakomunisti turi abasosiyalisti ariko abanyamerika babibonaga ko Afurika mu byo kuryanjyane kariya karere abakomunisti bari bafashe abanyamerika bagatinya kujya muri iriya ntambara bazaruziga kandi wewe ukeka ko kiriya gihe ntabwo bari bakomeye nk'uko bakomeza sa hivi so abanyamerika basaspenize intambara yo ya conquering gufata uduke muri Afurika bahise babishyira on hold noneho 90 FPR eraje kandi FPR ifite dynamics za region kana rimwe bagatanja babantu baba komunisti oh kana nakabiri wibuke ko byari clear n'abantu batize batari mupereza bari bazi ko tugiye guhirima so America 93 nibo yaplaninze intambara yo gufata Afrika I mean nibo yatangiye intambara yo gufata Afrika imaze kwezera ko haba communist haba bakiye kibazo muri kariya karere so intambara ya FPR yahuye na dynamics za iriya Cold War byahuye neza so iyo nayo ni factor tugombye kureba yatumye Amerika esamira hejuru FPR nobo Amerika yari yamaze gushyira icyasha kuri FPR ku batutsi ngo ni abakomunisti aho ndabyumvise Dr. Kambanda tuzabigaruka wenda mu bindi bihe karagaciyemo kutwa tukivuga kuri iyi ngingo irebana n'abakoraga espionage abaspying bina relevant kuri ibyo tuvuga kubera nawo intore zimwe zebeshera kuri Amerika bebeshaga ngo Amerika nta kintu ishobora gukora FPR ngo kubera ko Amerika ngo FPR ni umwana wa Amerika ngo FPR na Amerika ntibyazanye FPR ibi bintu barebesha cyane ni ukutamenya amateka ni ukutamenya politiki mpuzamahanga ni ukutamenya ko mu mbone za Amerika kiriya gihe mbere ya 1992 gutyo abatutsi bari abanzi ba Amerika webuke ko abatutsi nibo bwoko bwa mbere muri Afurika bwabaye connected na uriyo mugabo barebaga ko agiye kuzana communism muri Afurika India Chekevara erika Chekevara abanyamerika bamuhigaga kirya gihe yawungiye muri Afurika avuga ati ngiye kuhubaka communism nyayo n'igisirikare kizahora kikora revolution ageze muri Congo yahuye n'Enyenzi Enyenzi nazo zashakaga umuntu wazifasha bya gisirikare kugira ngo zigende zifate u Rwanda Enyeza isa zisama Sheke Vwara zikajya kumusanga mu mashamba ya Kongo. So FPR ntabari bwa mbere ijya Enyeza zino za mbere zagiye mu mashamba ya Kongo gusanga Sheke Vwara abatwinyinga cyangwa igisirikare cyabo cya komunisti bavugaga kizahura kirwana kirwanya capitalism. None
bamaze Amerika yahise efungira eshyira mu gatebo kamwe abatutsi n'abakomunisti ariko mu byokuri naho byari biwuriye Enyenzi ziriya uri umugabo wayoboraga Enyenzi rwo arya ni rukeba yes na rukeba yes nawe yes yari umuyobozi mu muryango w'icyubahiro niwe yari yes ariko ari n'undi mbamenyesha ko nyine rukeba yagiriye ingorane mu bweho makavukura barakuna mako nakaga mwabyumvise neza ko inyenzi nyine nabwo zicara kandi zifite umuhati genda zishyigikira ibazakoraga ibyiza ariko kubera ko zimakaje kwicana zikimakaza ibintu byivangura gye ntabwo nzishyigikiye ariko umwete zifite nzisabira ko zashira uwo mwete ako karusho mu byiza tuba twarateye imbere kandi zari kuryoherwa ariko kubera ko zashizemo ibintu byo kumena amaraso nyine nizirye uwo munyenga nta kundi kuntu nabivuga rero urumva ko Kambanda hari byo atwibira naho abakuru bacu bavuga ati mwebwe murifatanya n'indi migambwe oya aho hari imbere uyu munsi twarikukiye reka twumvirize ibiganiro byose murakoze yari umukunzi wa nyumako.